Welcome once again ngo ikaze kuri tunga 250 nizera ko umeze neza cyane. Tugiye kuganira kuri no nkuru igakaba ari inkuru ireba umunyarwanda wese muri rusange ushaka gukorera impushya zo gutwara ibinyabiziga, yaba ari nundi kubera ko ibigi ushobora kubyumva ukaba wabibwira inshuti ya cyangwa se mugenzi wawe n'ubundi uziko akeneye runo ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga. Izera ko amaze gukora subscribe kuri channel yacu tunga 250 wabaze gukandara kukazagera kugira ngo ujye ubona ibyo tuba twashyize kuri no channel, ndetse ukibuka no gukora commentaire cyangwa se gushyira ibitekerezo kuri no channel kugira ngo ujye umenya ibyo tuba twashyizeho, ubundi bikugirira akamaro ube wabyumva ubyumvishe n'inshuti zawe kandi izara ko muri rusange ari fresh sana. Tugiye kugaruka kuri no nkuru ivuga ko polisi yamaze gutangaza urutonde rw'abazabimburira abandi mu gukora ibizamini byo kubona impushya zo gutwara ibinyabiziga. Byari ku itariki 27 za kuno kwezi nibwo polisi y'u Rwanda yasohoye itangazo rimenyesha abaturarwanda ko ishami ryayo rishinzwe umutekano wo mu muhanda rizasubukura gahunda yo gukoresha ibizamini by'impushya zo gutwara ibinyabiziga urw'agateganyo ndetse n'urwa Burundi. Ibi rero bikaba biteganijwe ko bigomba kuzahera ejo muri ku itariki 2 z'ukwezi kwa 11 riburu no mwaka wa 2020. Angara bamaze gusohoka urutonde rw'abantu bazakorera ari mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo hazakorera abantu bagera kuri 601, ujye mu karere ka Kicukiro hazakorera abantu bagera kuri 581, naho mu karere ka Nyarugenge hakazakorera abantu bagera kuri 355. Aba bose rero bakazakora ikizamini cyo guhabwa uruhushya rwa burundu ndetse n'ikizamini cyo gukora ndetse n'ikizamini cyo gutwara ibinyabiziga. Ni mu gihe abantu bagera kuri 89 bazaba bakora ibizamini byo guhabwa uruhushya rw'agateganyo, bakazakora hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga kuri mudasobwa, bakazakorera mu cyicaro cy'ishami rya polisi rishinzwe umutekano wo mu muhanda ari ku Muhima. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda Commissary of Police CP John Bosco Kabera avuga ko nubwo izo serivisi zose zamaze gusubukurwa hazakomeza n'ubundi kubahiriza amabwiriza ya leta yo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Angera akaba yavuze ati nubwo twasubukuye gahunda yo gukoresha ibizamini byo kubona impushya zo gutwara ibinyabiziga, twitaye ku mabwiriza yo kurwanya ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Mu gutangira tuzahera ku bantu bari bariyandikishije mbere yuko iki cyorezo cya COVID-19 ruri kigera mu Rwanda. Abo ngabo rero akaba ari bavuga ko n'ubundi bazaherwaho kugira ngo akomeze hiyandikisha n'abandi cyangwa se akurikiraho n'abandi bagomba gukorera bino byangombwa byo gutwara ibinyabiziga. Bazakorera impushya za burundu rero nabo bazatangira ku itariki ya 2 Ugushyingo, akazakora abiyandikishije mu turere tugize umujyi wa Kigali. Azatangira abantu bagera kuri 601 nkuko nabigarutse hejuru biyandikishije gukorera mu karere ka Gasabo. Bazatangira ku itariki 2 Ugushyingo kugeza ku itariki ya 7 Ugushyingo ni muri no mwaka wa 2020. Ibugiye ku itariki ya 9 Ugushyingo hazakora abantu bagera kuri 581 biyandikishije kuzakorera mu karere ka Kicukiro, bakazasoza ku itariki ya 14 Ugushyingo. Ibugiye tariki ya 16 Ugushyingo abantu bagera kuri 355 biyandikishije gukorera mu karere ka Nyarugenge bazatangira gukora ibizamini kugeza ku itariki ya 18 Ugushyingo. Ubuyobozi bwa polisi y'u Rwanda kandi buramenyesha abantu bafite impushya zo gutwara ibinyabiziga z'agateganyo kuri ibi bihe bya COVID-19 zarangije igihe ko nabo nihasubukurwa gahunda yo kwiyandikisha mu gukorera impushya za burundu nabo bazamenyeshwa uko bazafashwa kugira ngo bakorere impushya zabo. CP John Bosco Kabera yavuze ko guhera ku itariki 2 z'ukwezi kwa 11 amashuri yari asanzwe yigisha amategeko y'umuhanda yemerewe gusubukura ayo masomo, ariko bakubahiriza amabwiriza yo kwirinda COVID-19 kujya babanza gukaraba mu ntoki n'amazi meza n'isabune cyangwa se bakoresheje umuti wabugenewe hand sanitizer.
guhanahana intera hagati y'umuntu n'undi ndetse no kwambara agapfukamunwa neza nk'uko byagenwe. Nizera ko rero wamaze gusobanukirwa n'ino nkuru twagendaga tugarukaho. Nizera ko wamaze gukora subscribe kuri channel tugabaga na 250 ndetse wamaze gukanda nari ako kazogera kugira ngo ujye ubona ibyo twashyize kuri ino channel bitagusabye n'ubundi kujya kubishakisha, ndetse ukibuka no gukora commentaire na share ukabigeza no ku nshuti zawe wakamenya ibiba biri kuri channel yatunga 250. Yaba uri kwitegura bino bizamini ubwire ngo amahirwe masa kandi uzabitsinde.